Uretse gato. Mu mafaranga akenerwa, harakenerwa igiceri cya 20 cyo kugura ikarine. Ikarine. Hagakenerwa amafaranga. Hano wabaye kwa muganga, bivuge neza, wowe wabaye kwa muganga. Hagakenerwa ikijyanye n'inuza iyo kumujyana kugira ngo dutege tumujyane. Ubwo ni akamoto. Ujya moto wapi? Moto zirahenda. Reka dutege igare, baradutendeka. Igare. Igare, igare ni 200, 200, 400. Igare si ubwoko. Urumva gutega moto biba biduhendeye. Uyu muntu yapfuye. Ubwo ni 420. 20. Niyo mafaranga akenewe afite mituweli, 400 nayo. Ayo mafaranga ni make, ntabwo yamvuza. Ntabwo yakuvuza se? Yakugonze sinabirebaga bambe sire ngaho ubage wifashe. Aranyishe, aranyishe. Ariko si Imana Nyagasani we, tuvuga by'ababosi, ababosi b'iki gihe bazatwica n'izina ry'Imana. Niyo mpamvu nagakoze, nagakoze, njye nabibonye. Ariko umva ijambo ngewe nibwo ikoze ariko nabibonye sibyo. Ariko kadushaka amafaranga. Witwa nde? Witwa? Nitwa Sikweya. Arakwishe rero, arakwishe, arakwishe, nanjye nahise mbibona. Arakwishe aho ngaho, arakwishe birarangiye akoze mu bosi. Reka nkubaze ikibazo kimwe: uyu muhanda ko atari munini, wabwiye iriya poromoteri yakunyunze? Wese unamukozeho. Aha ngaha umukunzi niba nica hariya. Ko hari hakurya y'amano. Ariko abakozi nk'abantu, nkubaze, iyi ntabwo ari inzoga, nta modoka. Wese wagize unanywe nkawe. Leta iratubwira ngo muri mwanyweye agacupa musige ibinyabiziga mutege moto. Nanjye niyo mpamvu mba nayisize. Njye ntabwo nanyweye wa mugabo we. Umva rero nkwe, ntabwo wanyweye. Wishinja inzoga. Ibyo ndaka nkubwiza ukuri. Wishinja inzoga. Ibyo byose ariko kwitanywe. Yewe. Ibi ntabwo ari ibisuko. Ibi akanagara. Ako karasusurutse, ntabwo karisindisha. Agaragara Wese yasindisha. Agaragara agasuzuro. Ntabwo isundisha. Yonge nisusurutsa nyine. Mpereza icupa. Akababazi w'igihe muri aya mama mwaje kuturatisha mu Iyi modoka ngiyi mugashaka kutwica mwebwe. Ntabwo namukozeho. Njye sinamukozeho. Niba ari Kandi naguhamagarira polisi. Iyo ni imitwe mufite. Uri kumva? Ntabwo Ntabwo uzi ngo iyo ni imitwe. Uyu ndamuzi. Namukozeho se? Uzi uramutamrangiye. Njye araje Umugonze mu yigwishije. mpyiko, umugonze mu mpyiko nyababyeyi bivanyemo. None tugiye kwivugisha ibyo ngibyo. Njye ntabwo namukozeho. Urareba? Ntawe nakozeho. Ntacyo turareba. Wintera ubwoba. Najya mwirata mwe mwitwaza amamodoka ariko turayafite bana. Umva mugabo we. Akavuga mudukandagiza amafaranga. Ntunsindire, ntabwo nigeze Najya nywa. nitsindira. Sinanyoye. Ntabwo agasusurwa se. Agasuko. Ntabwo ari inzoga se. Karasusurutsa, ntabwo ari inzoga. Karasusurutse. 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 Umva. Asa. Ntabwo nzajya nywa ikintu kintera ubugabo. Kintera akanyabugabo. Uranga, Uvuge ngo ni inzoga. Ntabwo namukozeho uyu nguyu we. Ntabwo umugozi ntareba. Oya, ntabwo Umugozi ntareba. sinamukozeho. Iyo ni imitwe. Najya mba nanyweye icupa nkicara. Njye ntabwo- Abo mujya muca inkomo mwicara. Ngwino urebe imodoka yanjye. Ngwino urebe imodoka yanjye. Ngwino urebe imodoka yanjye. Aramwicara murangira. Ibi bisaza babigenza. Aramwicara mu buze dusigaranye. Byanyweye ibi bitabi byanyweye ibiki? Dusigaranye. Dusigaranye. Bigenze bite? Nari nicaye hariya. Yego. Araje nta no gufata fe. Mubwire mujyane imodoka muri contrôle. Genda akicara igiti. Zikwarwa. Wari wicaye hariya. Ntabwo wagira. Mubanze murebe hano umuntu uko abigenza. Sinjya nkunda umuntu usuzugura. Twanjije. Ufite amafaranga yanjye we. Urumva? Mugabo. Aramwihisha ubu ngubu ntabwo ari guhumeka. Ntabwo ari umutima wahagaze. Bite byanyu ko murimo gushwana mwembi? Turabizi ko inzoga ni nziza. N'agasusuruko ni keza. Yanyweye arenze igipimo. Ni nakwiye ko ari inzoga wa mugabo. Uri kumva? Iyi ntabwo ari inzoga. Ni agasusuruko karasusurutsa, ntabwo ari inzoga. Ntiyaguha igihumure ra. Ntabwo ari inzoga. Iyi aramwishe aramurangije. Ntabwo uyu nguyu yanyweye, ni ukuvuga ngo agasusuruko ni inzoga. Ni inzoga nziza pe. Ntabwo tukubuza kunywa inzoga. Ariko unywa inzoga ngo Umva utware. mwabana umwe. Umva babwire. Umva babwire aka kagabo. Aka dore karimo karanywa. Ahubwo si bakubwira nta kandi ufitemo nguma n'inywera. Umva kandira. Umva. Shyiriraho iyi ngiyi aho ngaho ushaka. Nemereza agasuko n'inywera. Ariko urebe ko ntamukoze. Ikibazo cya mbere tubanze tumenye. Niko kurera muteza akavuyo hano habaye iki? Aha Bagonze umuntu. Urebe mudugudu hano. Ni mudugudu wawe. Umva mugabo. Itonde, itonde. Mfite umujinya ntumvi. Ndabizi. Sima ndi hano ku iseta. Bite bitsu. Ni sawa. Uraho ariko. Uraho neza. Yego, yego. Wasanze Uraho ntabisobanuro. mugabo. Mbese hano habaye iki? Muri aya makuru. Habaye iki se? Ariko ngo wakishye. Ndakugura se. Mbese musobanura hano habaye Reka iki? musobanurire. Hano habaye iki? Ndakubwira ikibazo. Wagiye ku ruganda. Uri kumva? Ikibazo kivuze ni ukuvuga ngo uyu mugabo, uyu nguyu. Uyu nguyu upfuye cyangwa uyu aturutse hariya. None se uyu muntu ubundi Byarangiye. Abaye iki? Ariko mudugu. Reka gukora ku muzimu. Uyu ni umuzimu. Umugeze hano. Mbona umuntu araguma. Ni umuzimu wowe. Ari umuzimu nyine. Oya, ni umuzimu. Aturutse hariya. Yagenderaga muri mu 1400. Ego kugira ububasha. Yagendaga yiruka ku buryo n'umuhanda yagendaga kure. Ni yasinze ubu? Oya, oya. Ubucupa bwuzuye mu nda. Nakubwira iki? Oya. Umuntu yasinze. Hakuwana we n'inzege. Amukubise urubavu rwo mu rutirigongo. Uri kumva? Urabizi ko uyu musore avukana n'uyu mwana uri kurira. Ni mushiki we, ni mushiki we. Sinamukozeho. Ahubwo ushaka uzi gushaka. Ako gasuku. Uzi gushaka kumumenya iki kugana. Niba ushaka. Niko. Umva nkubaze. Ibintu babigira. Ariko wicara hasi. Ariko aho wihuta kubaze mu. Amategeko ari wowe. Wambaye agasusuruko. Ni karimo. Mudugudu mukuru. Oya, uyu ni umusinzi nande bamubitabe. Bamubitabe. Uyu muntu uramugonze cyangwa umugonze? Ntunyi ba mugabo. Agasusuruko. Uyu muntu uramugonze cyangwa? Uramugonze n'umugonze. Sinamukozeho rwose. Sinamukozeho. Babanywe inzoga zitemewe. Yapfuye. Babanywe inzoga zitemewe. Bamuvugisha. Niko, mba nkubaze. Yari akiri muto. Uyu muntu agiye kujya kwa muganga. Ati modoka. Babanywe inzoga zitemewe. Ati modoka. Ati modoka. Ati modoka. Umva we. Umva kubwira. Mushyire mu. Reka tumushyiremo. Reka tumushyiremo amujyane kwa muganga. Amujyane kwa muganga. Yasinze. Reka mbatware, reka mbatware. Ntabwo uyu mugabo yangira mu modoka. Yanyweza Heineken keke imbangwe agasusuko nabwo ndabyemera. Turashaka umva turashaka undi mushoferi. Ntabwo wemerera wanyweza. Nawe navemo tumujyane kwa muganga. Turashaka undi mushoferi. Ntabwo nkwemerera kwa muganga duhamagare polisi. Akusha we ntabwo duhamagare polisi. We ntabwo uzi gutwara imodoka. Nagiye tujyane. Ntabwo umusaza wa. Ikindi kintu mwakora kitari byo kuvuga muragera kwa muganga. Umupfu amara iki kwa muganga? Umwuka washize. Umupfu amara iki kwa muganga? Yari akiri muto ati. Reka mbabwire ku ngosho. Ni rwose ngo tugende mu muhanda neza. Simbizi wimba. Oya dawe wese muri mu. Yaje kwa muganga. Ubwo kwa muganga nta kintu bamarira umupfu. Kikuye umuntu rero n'umuzi kikamushyira muri buto. Ibi ni kimwuka byaramo. Reka rero nkwereke. Nushaka kuba maso. Uzi ko n'umwishe uvuga iki? We uzi ko n'umwishe. Nushaka kuba maso. Uvuga iki? Ndakubwira ngo nushaka kuba maso. Uretse gatoya, uretse gatoya. Iby'iterabwoba rireke. Iterabwoba rireke. Umva ndagushaka kubaza. Ubundi uramugonze koko cyangwa ntabwo aramwishe nabirebaga. Inzi n'izabarenga mudugudu nabirebaga. Ziba zasinze nabirebaga. Ya yapfuye. Uyu muntu akora wishwe nanjye. Ariko ushobora gusanga yararwaye umwijima tutabizi. Ntabwo namukozeho nawe. Uretse gatoya. Nyuma y'iyo akuye umugabo ko afite akanda kariya wagonze umuntu agapfaho. Wagonze umuntu agapfaho. Wagonze umuntu agapfaho. Njye mfite amafaranga. Umuntu mumeze nk'umuntu wibye. Ntabwo napfa nk'imbwa. Ntabwo napfa nk'imbwa. Twumvikane. Ufite amafaranga? Njye mfite amafaranga mugabo. Ntabwo napfa nk'imbwa. Twumvikane. Ufite amafaranga? Hagarara hano turebe. Niyo mpamvu wica umuntu. Ufite amafaranga niyo mpamvu wica umuntu. Reka twumvikane abe yagira ku muntu. Oya musenge. Yewe we. Ubutabazi bw'ibanze kanda mu gatuza. Kanda mu haga. Yapfuye ariko Umva muhungize. Byarangiye. Byarangiye. Erega ibintu byose ni ukubiganiraho. Genda apfuye yaza. Ntabwo mbifitiye. We nta mugabo Urabona ko konsa no komeza. Ahubwo icyo tugiye kumvikana tugiye kubanza turebe password ni iyihe. Tumenye ngo password ni iyihe. Password? Ntuze zibije umuntu nyine. Oya. Kugira ngo ibintu nyine tutabikaza. Ibisubizo tubikandika. Ndagira ngo tubyumvikane. Tubyumvikane. Abantu baga. Reka kubyumvikana nta kundi. Nk'umuntu wabibonye wari wagendaga nawe cyangwa wari uri muri aka gace. Wabonye Werere kugira ngo tworoshye ibintu. Sibyo? Zana aho ngaho nk'ibihumbi urumva? 120. Kubizi ko mfite bibiri. Mfite bibiri andi rwose. 2000 wewe urumva hari ikintu Mfite bibiri hano byo. 2000. Oya, wabibona. Ni ukuzimangatanya ibimenyetso. Ukabisobanura kuko nta n'uwamenya bya byose. Wanyweye amajoga. Akora n'umuyobozi hano. Ibyo n'umuyobozi kandi arakaze. Arakaze cyane. Uriya urutwe runini. Uriya arakaze cyane cyane. Rero kugira ngo tubyoroshye kandi ni n'umufamiliye. Noneho njyewe ndinze kano gace. Kano gace ninjye ukarenze. Rero urumva ko ari njyewe ubiyoboye. Dore ngombwa nk'100,000 noneho. Reka mbe guhabirira wa mugabo. Nimugoroba reka nkubwize ukuri. Mwikorere. Ntabwo ari kure. Mudugudu. Uyu muntu we nimbwira ibintu ni bibiri. Oya nta kibazo. Oya nta kibazo. Nta kibazo. Ariko nta kibazo. 100,000 shyira kuri telefone. Nta kibazo. Kuri telefone. Reka ndebe telefone. Nyirebe? Ibintu biri kuri telefone. Shyira kuri telefone. Nkwereke. Ni ukuvuga ngo yego mudugudu. Reka nze tumujyane kwa muganga. Shyira. Nanshinga ajya hehe? Humura rwose. 67 29 29 78 14. Twavuze angahe? 100,000 shyira. Wera humura rwose yishyiraho wene erega. Reka nze tumujyane. Yagezeho. Turebe SMS yawe. Okay. Mbere nkwereke. Erega wowe none tugiye kubara. Ayo kumujyana kwa muganga. Ntabwo aba ari menshi burya. Buriya ntabwo aba ari menshi. Bo yemeye kumutwara kwa muganga. Yemeye kumugeze. Yumvikanye. Oya ntabwo. Njyewe nakubonye kare ko. Ngira n'ubwo mbere bifite. Kumvikanye kure. Reka mujyane kwa muganga. Reka mujyane kwa muganga. Mujyane kwa muganga. Nabibonye ko yabikora. Ariko aracyahumeka. Oya ntabwo umwuka washizemo. Burya ntabwo washizemo. Ko mbireba se nkabimenya. Umwuka washizemo. Wishinyagura ukabyara umuntu. Yapfuye. Ariko reka nkwereke. Oya reka tujye kureba niba hari n'inyama nzima zirimo. Nanone iyo umuntu apfuye ziba tugomba kumugeza kwa muganga kugira ngo babanze bamusuzume barebe ariko ko niba yamugonze cyangwa niba atanamugonze. Kuko njyewe nari ndi no mu gasamusamu sinabirebaga. Reka mbabwire rero. Ntabwo twagatekereza. Muri uyu mudugudu dufite umugabo uzi ubwenge. Ni ukuri kw'Imana. Iki gitekerezo nicyo. Ntabwo twaza dufata umuntu ngo tumujyane mu rugo. Ahubwo babanze kwa muganga babanze bamusuzume. Hari n'igihe rega nuza rotire yiwe y'urutirigongo rufatanye na nyababyeyi hafi n'agasinda baboyi iba yaturitse. Warize. Igifu kiba gifatanye na yoboyi. Ariko muri murangiriye harabura ikintu byarangiye. Umva rero mubwira ikintu kigiye gukenerwa. Umva ikintu kigiye gukenerwa. Igifu kiba gifatanye na rongine. Uri kumva rongine nyine ya impyiko n'iyungurura amaraso. Irayayungurura ikayazamura ikayajyana muri nuza muri ringi y'umwijima. Oya wivuge. Ariko mugabo muri kwihereza. Mugabo yize bya bintu bita. Reka njye nabayeho umuganga ntabwo ceceka. Urabizi uko bimeze ariko reka twumvikane umva amafaranga ari bukenerwe. Umva amafaranga akenerwa. Harakenerwa igiceri cya 20 cyo kugura ikarindwi. Hagakenerwa amafaranga. Hano wabaye kwa muganga. Bivuge neza wewe wabaye kwa muganga. Hagakenerwa ikijyanye n'inuza iyo kumujyana. Kugira ngo dutege tumujyane. Ni akamoto. Oya moto wapi, moto zirahenda. Reka dutege igare baradutendeka. Igare? Igare. Ni 200 200 400. Urumva gutega moto biba biduhendeye. Ubwo ni 420. Niyo mafaranga akenewe. Afite mituweli. 400 nayo. Ayo mafaranga ni make ntabwo yamvuza. Ntabwo yakuvuza se yakugonze. Sinabirebaga. Bambe sire. Ngaho ubage wifashe. We.